Ha, hari ibyo narinje kukubwira. Iyi si ntabwo ari paradizo, oya, ntabwo ari abantu Satani yamanukiye gusa, haha, no mu nyamaswa ariyo. Ndebera nk'iyi ifite uburanga, ariko mu by'ukuri irahigwa mu ishyamba. Mu by'ukuri nta mahane igira, ntiryana, kenshi itunzwe no kurisha. Ariko hari inyamaswa ziri mu ishyamba zikeneye inyama zo kurya, bityo rero zihora ku muhigo. Hehe, ni ukuvuga ngo ubaye uri mu ishyamba, ntabwo urata ngo we nturyana, hari inyamaswa ziba ziguhiga. Nk'uko mu buzima uzabona byinshi biguhiga, ngo ufite abanzi. Ubu se nk'iyi irazira iki? He, irazira ko yaremwe, ibyo byonyine. Iri mu ishyamba, yaribayeho ituje, ariko iyo imaze kuvumburwa iriruka cyane. Reka turebe iki nacyo kiri kurisha. Abakerarugendo baraza kubisura ubutitsa, bari kureba imikanurire yabyo, uburyo biteye, uburyo bibayeho mu ishyamba. Gusa bifite imbaraga zidasanzwe. He, turi kureba buri kimwe cyose kibaho mu buzima bwo gusoba ikindi, nta mahoro byifurizanya. Kubw'imbaraga nyinshi irasunika n'imodoka ishyira hasi, nta kintu na kimwe, iratongoza nk'umupira. Buri nyamaswa yose isoba indi, kabone niyo yaba itagiye kuyirya cyangwa se iyishakaho andi maramuko, irayisoba we. Hari utunyamaswa tw'ubwoko bwinshi, aka gatunzwe no kurisha, he, gahuye n'umwaku. Hari inyamaswa ziba zinuka, zitaribwa uko biboneye, oya. Rebera nka kano kanyamaswa. He, ibi ni iki? Ziraza zikakareba, ariko ko gafite uburyo karemwe ku buryo kataziryohera nk'uko izindi nyamaswa zimera, kandi gafite ubukana bukabije ku buryo inyamaswa yose kadonze igira ikibazo. Gafite amahwa, iyo kateye kajombye ashobora gufata mu kanwa. Ni amahwa ajombana cyane. Eheyi, ntabwo nubwo biba bivukana, nabyo birarwana. Rega burya abakwanga ntabwo ari abo kure, n'abo hafi. Ni ukuri baba bavuga ngo ntukabeho, ariko se barakuremye? Bareke. Reka turebe, ya iragafashe pa, ni hasi. Inyamaswa z'indyanyama zo ntizikina, zihora ku gahigo ka buri munsi. Ariko hari n'izindi zirwana zishaka icyubahiro, bo mu ishyamba bazitinye. Iyi nyamaswa ureba itunzwe no kurisha, iritonda cyane, ariko nayo ntabwo ijya ibura ibiyihiga. Ni nini mu by'ukuri, uyirebye ubona yuko itinyitse. Ni imodoka irasunika, igiti ikurura rimwe igashyira hasi, ndahenura. Izindi nyamaswa zirayitinya, ariko ntibizibuza kuyihiga. Hehe, iyo ziciye.